kiriki Dawudi ndameze nka data na mama ndameze nka bakuru banje bigute Dawudi ariko ni gitanga Dawudi Dawudi azafugwa Dawudi izogerageshwa umuriro kuri wa munsi imirimo utakoranye urukundo tuzayihemerwa ibikorwa wakoreye kumenyekana kwiyereka abantu bizotumukira hano haleluya haleluya bibi yavuga bana sibi ngo Yesu arababwira ngo ntimukamere kindyarya ngo baje basenga kugira ngo abantu bababone ngo baje batanga kugira ngo abantu bababone twobwira abantu ngo nibatange hano kuri microphone njewe tanze 2000 tanze 300 tanze 4000 uku kwezi kumwishonzo utanga 500 ariko iyo tuvuze mu giseke azazana igikeri uko cyakabaye kumva kira ko cyoye kuri mugenzi wacu nukuvuga ngo azabishobora iyo isigiye kumubona ariko iyo bibaye iriya ngo Imana ari ibireba turaziranye n'Imana iranzi ko ndumubandi ndayihigikeri nyuma yabwo ntabari uririmba umwuka karirimba muri we kandi ntashobore kuririmba agashobozwa na Kristo z'umuhereza imbaraga ntashobore kubwiriza Yesu akaba ari ushobora kubwiriza muri we uzona ntangwaguruka ngo afite indege yiwe privé ngo niwe ngo kuri iryo torero ngo mwisi kandi ko Somalia ntirimo na Bangladesh ntirimo ngo ni urireba na Kivale ntiririmo ariko ngo ni urireba kwisi uko Libya ntirimo yamara nguyu ngo afite ibi nibi nibi yatangira kuvuga n'ukuri kw'Imana tugahunyiza twese aravuga iki ngo abera bahawe apana kabiri ndagira ngo mbabwire bavandi abantu bazabihenda Yesu aganira na umugore w'umusamariya yaramubwiye ati genda uhamagara umugabo ati ntawe mfite Yesu aramubwiye ati uvuze ukuri niko kuri icoco ubundi wari usanzwe uri umubandikazi naho ubuho urakiranutse wari ufite bangahe batanu n'ufite none nawe suwa haleluya haleluya wari ufite niki iryo jambo rivuze yewe samariya we wari ufite imana zitanu n'iya gatandatu wibitseho nayo sima nayo sima iri jambo rasigura gute tugerekereje mu kinyarwanda muri Gralaki riravuga ngo abantu bakiriye imbaraga muri 90 muri 94 zirashira banebwe imyaka ibiri barongera barabyuka baragwa barongera bananebwa baragwa barabyuka none ageze kuri kushe ibubyuke bwa gatandatu nayo sibwo riravuga bwana sifi ngo mwibuka babayoboraga kera ngo bakababwira ijambo ry'Imana ngo mwigane kwizera kwa ngo muzirikane reza ry'ingeso za ngo Yesu Kristo haleluya haleluya uko yarari kera Yesu ni yeye yu hariyo cyo turirimba aba Paul kubera kunebwa Mungu ni yule yule kama twangwa mane aturinze malaria ngo izotubesha ngo imane yadutunze ngo n'uyu mwaka ngo izotugaburira ngo Mungu ni yule yule ntabandi bazabaroza imana mwifu no muri restaurant ukuyama aba indyarya abarozi n'abapfumu nibo bazabaroza imana aho ngaho Mungu ni yule niki bisobanura biravuga ngo imbaraga haleluya haleluya imbaraga natangiranye oh mana yanje we Mungu ni yule yule ha imbaraga nakiranye imana bwa mbere rugikubita umuri byarafuze bwana se haleluya ngo sinzi bagidwihe nakizwa ngo ubwo Yesu yinjiraga mu bugingo bwanjye ha ha abantu bibitse ubujuke bwa karindwi haba nabwo uyu mwaka buratakwa hano iremera naha butakarahanga buratakaraha muri ibi byayi muri za muri utu tuzu twose tw'amakaho niho butakari iyi WhatsApp irabuhitana ba Kristo ibyo dukora tubikore tubikuye kumutima
Imana iratuzi kuruta uko tuziranye. Ntituziranye. Hano sinza ndirimba nkanje, nza ndirimba nkanaka. Ese murumvishaba? Ha! Si. Sinza mbwiriza nkanje, nza mbwiriza nkabicaye kugira ngo banyurwe. Ibyo byose bizahinduka, ibyatsi nibikenyeri wa Mose Yesu nagaruka. Ntakizibuka imbere y'amaso y'Imana. Yakobo yaravuze ngo igituma Imana itabumva ngo muza musenga nabi. None ko tuzadusenga mu Kinyarwanda baba yeturiye minkuni data twese uri mwinjuru. Ubwami bwawe bubahwe twatanga amen ikavuga ngo mwasenze nabi gusenga sijwe. Gusenga si umwanya. Gusenga niriya muri twe mu mpamvu zo mutima. Bana si. Ubundi si twe tuzadusenga n'umwuka uzusenga. Igihe cyose umwuka atari muri twabo nubwo twosarara tukamera imyingo. Umwe ngo murawuzi kwatre. Ha? Haba nubwo twovuga imbwagagazi kaza si ugusenga. Bibiliya iravuga ngo kuko tutazi gusenga uko bikwiriye. Ngo umwuka wera aza dufasha mu ntege nke za. Ariko yasowe. Haleluya! Haleluya! Ngo kuko umwuka ari uzi gusenga uko Imana ishaka. Kandi ngo ntibishoboka ko abisi bo habwo umwuka wera w'Imana. Ushoka kwa bisibo habwa umwuka wera w'Imana. Wo forodo kwa president wa ministeri. Wo forodo familika kuzamura ugasengerwa kwa pastor. Wo forodo ugasengerwa ku bishop. Amavuta kaza temba hana akagira za o. Ariko nti wo forodo nguzu umwuka wera. Ni mweze si cubahiro ba. Amayeri tabucakura taburyarya bwo guhesha kuzura umwuka wera muka kimuze ngikaba ko gwa naho ngo bazaririmba ngo I love you ngo no one like you ngo byarenze igipimo ngo ndagukunda kuri ya surukundo ha kuri ya nabadayimoni baba bigaraganje no kumaho kuko urukundo urukundo sura barevera badukunda sura abakristo bakunda barevera urukundo sura umugabo akunda umugore sura dukunda abana bacu hoyaye ti abanza urukundo harabanziki none umuntu tuzi umwuka wera yokuzura uruku yokuzura yogira urukundo gute ti bibaho bibiri yavuga ngo ari kwimbuto z'umwuka zigira gute ngo ziragaragara siko kuri ba haleluya haleluya no kuvuga ngo mbabwiza ukuri kw'Imana ntayende mayere bamwe harabanza umwuka wera ngo yamara kugwira akagaba amashami kuri ayo mashami agatendera ngo agatangira kwera urukundo none umwuka adahari wokunda gute tibibaho nta rukundo ruhari ni igicucu cya satani ni igicucu cikuzimu abantu baririmba ngo ndagukunda ti urukundo onda mazalari ya loboya ngitoroni rizamuka rigisione ngo bazarirangize bamareka basigaye muri payote hamwe n'Imana ngo bazavuga ngo se bariya nibande ngo bavuge ngo nabavuye mu isimi yaba ngo bagejejwe hano niki ko bandi bagabo bananiwe ko bandi bagore bapfunamye ko bandi bapfuye rwikubita ngo bazavuga bwana sifi ngo bagejejwe hano n'urukundo bakundaga Imana yawe ngo bagejejwe hano n'urukundo bakundaga Imana yawe niba urwo rukundo ari urunguru turirimba hano mu muziki mu kabare no mu nganda basi bose ko barajisiyoni nga n'ibinyoma by'abana n'uduhenda abana haleluya haleluya ya ijo dukora ha bakristo twige kwiyegeranya tugira ubwenge bibiri yavuga muri Hosea 4 ngo umuntu nabura ubwenge ngo Imana izamureka ngo igerekeho no kureka urubyaro rwe none ibyo dukora ko turi abastare abakomedie ko turaho amaviews mu baturage twaramamaye ariko bagenze biza biva ku mutima ibi nibyo ku mutima umugabo umwe muri aba bapastori bakora ibitangaza aha babaza batsinda abantu ngo yahamagaye
abantu nk'imana zizi imana zizi imana zizi imana zizi kucumwero kumanwa sasita ngo 3 imana kamiza yerawe abantu bose kamana ngo kwireba bakunda amahasa hibindimbike abantu baraza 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 ngo imana haza umupadiri umwe nabo bazabitwaza nk'agacupa yamagashira bati imana irashe barunama bose baraboroga aravuga ati iyi ni imana iyi niyo yaremye isi n'ijuru iyi niyo yashyizeho ijuru ntankingi iyi niyo yagomba itanganika ngo itagere ubuvira iyi iyi ni isi ivuga bikaba yategeka bigakomera ngo aravuga ati reka nshe umutekano kantu kanje niba ari imana ntacyo kayitwara niba atari yo ngo yamakajegeza gutyo abandi bose basaze ko bararira uduhereza abantu uduhereza ibyara uduhe visa umpereza umudamu mwiza umpereza umugabo ugira ifaranga ho yesu we umupadiri we karacuguta agacupa ngo agashaganye gutyo muka pasiteri yamayirunda hasi muka pasiteri na wagisi na jorona yamayirunda mu paruwasi igitangaza kiraba tumaze igihe bavandi Yesu Kristo Yesu Kristo si chama sahaya bona ayi mana yanje we ibitangaza by'Imana si ibingi bitwumvise mu matwi n'ukuri ku Imana nibi yabikoreka ha mu bugingo niyo Yesu ahaguma kwikinga so kuzindi yabwiye Nathaniel ngo ngwi n'ukurikire ngo nzakwereka ibiruti ni kuzerekana Nathaniel Yesu nzomukura mu bufarisayo bw'iwa nzomukura mu bayuda iki kiburi cyo kuvuga ngo warakebwe kizogushira nyuma yabwo zuba yishize na ryanje ngo buke batoromaye ngo abambwa abaswe bana se ngo baramubazura kandi umuntu ntagira uruhu ngo barabazura nka kurya ko babahata ibirayi barabazura barabazura harashira arayaga umubiri wose ahinduka inyama ngo bamusingirize imbeba z'ikizungu ziramugota ziramujagata ziramurya imirundi zirayimba Yesu yari yamubwiye ngo nzakwereka ibiruta ibyo Nathaniel wanazi ngo yari yamubwiye Yesu we Yesu we Yesu we ko wanyijije erga kuririmba ntabwo ari ritime ntabwo ari la de combiner les sons d'une manière kandi ntabwo ari dore mi fa sol la si do kuririmba nahi ubugingo bwa buhura n'Imana nta mutima gucira urubanza wo ririmba data gahabwa icyubahiro haleluya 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 bibiri ravuga bana se ngo niba nta mutima nta gucira urubanza kuri abenshi muzamubona bataje mu bitaramo by'umuriro nukubitinya kubera ico bari suko buri umwanya ha bibiri ravuga ngo benshi ba ngo banze uwo muco bahitamo mwijima ngo babitewe nuko banze kuza mu muco ngo ibyo babamo bitagaragara ona iso ngo sinatumaini lingine ngo hata nizikwe kaburini ngo niwe kwanza katika ufufu ngo tumaini lango ni kumuona iso hahandi tugana kandi ndi vizio dufite mu rusengero ukwiye kuzosha ibwami nta na visionnaire dufite ukwiye gusiyo Yesu yasize yo guhindura abantu kuba abigishwa apana kubagira bakona stone apana kubagira abaselepa Yesu yaravuze ngo mubahindure kuba abigishwa ntiyaduhamagariye kugira ntiyatubwiye ngo tugire abantu ngo tugire abantu ba ese ministeri ya Jehova Yesu ntiyatubwiye ngo tugire abantu abanaziri yaratubwiye ngo duhindure abantu kuba abigishwa ngo tubigisha kwitondera ibyo yabategetse idini rizari twigisha utaratibu yayo tukama tuwa tukayisogongera tukayimira mu nguri tudakanjije nuko doktrini katwamukiramo Yesu yaratubwiye ngo tubigishe kwitondera ijambo rye aravuga ngo azabare kumwe natwe kugeza ku mpera y'isi haleluya haleluya Bagenzi. Ibyo dukora tubikore bivuye ku mutima
tukaba dakorera ba ngo dukorera databuja mukuru uzumenya ibyihisha atabona tema tita wana sifesa ya oyo yo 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 biravuga mu gitabo cy'abakorinto 3:16 ngo nkuko ubuntu bw'Imana bungana na hawe ngo nashize urufatire nk'umwubakisha mukuru w'ubwenge ngo ni muntu wese ashobora kubakaho nyamara ngo umuntu wese yirinde uko yubaka kuri urwo rufatiro ngo bamwe bubakisha ifeza ngo abandi bubakisha amabuye y'agaciro ngo abandi bubakisha ibikanyeri ngo abandi bubakisha ibyatsi ngo abanyuma bubakisha ibiti ariko ngo imirimo yose ngo izageragereshwa umuriro noneho twibaze rero ha ni gute imirimo imwe izaba ibyatsi yindi kaba mu buye gaciro ni gute imirimo imwe izaba ibikenyeri ibisakasaka ni gute izaba amasasha amakaratasi amadeplikata yindi kaba ifeza yindi kaba izahabu igitangaza si umurimo igitangaza si ijwi igitangaza naho iryo jwi ryavuye igitangaza naho naho iyo nka yavuye naho uwo muriyoni wavuye igitangaza biravuga ngo Yesu aje mu materaniro ngo abantu batanga amaturo abagabo barahaguruka ku $1,000 tu $2,000 tu $500,000 tu de tu ngo aguruka agakecuru kagasaza kafakaga kereje bana se ngo akora ha mu gikondorera akuru mweko ngo ararukura rakura ku ngo azana ibiceri binga ngo bari mu gakora sike we ngo bari muri ako gakora ngo batanga $1,000 $2,500 $3,000,000 abo hanze batanze zinga $4,000,000 nani de nanje na madame tuzotanga $500,000 ah nanje nabo tubana mu nzu twese n'abapangaye dutanze $1,500,000 amaze guhaguruka ngo ahaguruka umukecuru umwe w'umupfaka haleluya ngo arushogora iriya ngo araruzana ruterera hariya ngo Yesu ntiyarubona mu giseke yama yumva ko umukocora ahakundi bayi mutima ngo yamakati gisirimba niko rasate muceceke ni Yesu watangiye ibyo gukata indirimbo niwe wabitangiye niwe watangiye ibyo gukata indirimbo ahita akata indirimbo aho bati niki kibaye arababwira bona se viwe ngo aba batanze byinshi aba ngo batanze imirenge ngo batanze imirenge ariko uyu mupfakazi we wa mupfakazi sinzi mugo mwarabwirije umusaza umwararira arahaguruka aramufata ngo sha ngumbyize gute musinzi uko mbaye wavuze numva ikintu kimbaye ho ndarira ariko ngize gutamba bakazana kundi gute haleluya aravuga ngo uyu mukore uyu mupfakazi ngo atanze icwera mu yandi magambo ntiyatanze ibikeri yaragiye anyura muri sehashka bakora operation babaga umutima we bawushira mu isashe arabuzana wenyine awurunda imbere ya Yesu ndaje mwami kondi kose unemere ndaje mwami Yesu kondi kose unemere ntiyazana ibiceri ntiyazana amadolare azana ubuginga busuka imbere ya Yesu azana umutima wushikiriza Yesu Dawidi yaravuze ngo mana ngo uzotata umutima wanjye ngo uzongenderere ndyane ngo urebe ko ari akandi kandi kubangikanije urebe ko ari akandi mwana ngo ugere mu bwigobeko bw'umutima ugere mu bwera ubwaho ugere ku ndiba yaho ngo ugere mu gisenge cya ngo ugere no mu mfuruka zaho ngo urebe ko ari akandi katari wowe mwana ngo abwire abagore bati musase ndyane Dawidi ngo yamahondobera buhana sifi haleluya ngo Imana irazira checking ngo iraheburira mukangurira mugira ngo Dawidi ngo kuko wankunze akaramata ngo nicyo nzagukiriza ngo zatanga ubugingo bw'abantu igihumbi ngo bazapfa bakuzira Dawidi we
uzagutunga urutoka zoruzira usife moyo wo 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 uwe mwaminifu atakufa kumbuka agano langu litadumu milele sitalivunja na sitaligeuza hakuna atakaye nitenganisha na wewe wewe ni boni ya jicho langu wewe ni boni ya jicho langu Daudi sasa afa kuvugwa timuza mumva Daudi mwebwe muza mumvuga Daudi mukagira none none kuko muza mumvuga makuruza za WhatsApp za kera mudamu yagaza adodesha iribaya muraryumva akasagutse kuri iryo ribaya akadoderesha mu mwana we ishati mwarabibonye namwe no kuvuga ngo imana n'iryo ribaya rinini Daudi n'agashati kasagutse ku iribaya ry'Imana Daudi n'agapepe k'Imana no kuvuga ngo nakasagutse Imana irema mo Daudi Hariko ni gitangaza. Kiriki. Daudi ndameze nka data na mama. Ndameze nka bakuru banje. Gute Daudi. Hariko ni gitangaza Daudi. Daudi azafugwa. Daudi. Turangiza. Izogerageshwa umuriro kuri wa munsi. Imirimo utakoranye urukundo. Tuzayihemberwa ibikorwa wakoreye kumenyekana kwiyereka abantu bizotumukira hano haleluya haleluya bindi yafuka bana sefi ngo Yesu arababwira ngo timukamere kindyarya ngo baje basenga kugira ngo abantu bababone ngo baje batanga kugira ngo abantu bababone twobwira abantu ngo nibatange hano kuri microphone njewe tanze 2000 tanze 300 tanze 4000 uko kwezi kumwishonzo utanga 500 ariko iyo tuvuze mu giseke azazana igikeri uko cyakabaye kumva kira ko cyoye kuri mugenzi wacu n'ukuvuga ngo azabishobora iyo isigiye kumubona ariko iyo bibaye iriya ngo Imana ari ibireba turaziranye n'Imana iranzi ko ndumubandi ndayihigikeri tituziranye nayo se abandi baza bakorera iriya hatabona haleluya haleluya Yesu arababwire ngo mwe holi musha gusenga ngo muze musha ahiherere ngo data mu ijuru zahiherere ngo azabumva kandi ngo azabasubiza haleluya haleluya ngo nuje gutanga ngo uzukoresha kuno kuboko uko ndi kumenya makuru yaravuze ngo uzukorera Imana isinzi imenye vuba winduka umusazi w'Imana winduke uzusenga kusigaje gato ariko nta makuru yise twe tujya gusenga tukifotoza ngo umugabo umwe arambiye ngo bazabura uko bantumira ngo kubera ko ntagira amafoto mfite imwe n'izuma kuzerera ino hose noneho arambira ngo pasiteri wacu ngo twamujyane ahantu ngo tumufotoze amafoto ijana ngo none amwe gutya andi gutya andi gutya andi gutya andi gutya ngo none nawe mu gitondo umuntu yazindutse yisaba ndamubwira nti ndifotoza ku manywa ndareba nibagiwe Imana imbabare ariko uvuga ngo nama ntamba amahari ya ngo ko ndifotoza muzi gituma bazabatumira kuriya nuko bazi ko mwagoranye kubabwira Yesu ntakibafata bababwire ko nasunza azabahari ni ngo kubashituza umugeri moto ntizigenda itari umugeri ni ukuvuga ngo timwopfa kugendera aho bababwiye ngo ni Yesu wenyine na apotre azobahari reka nanje ngende ariko Daudi yaravuze ngo naranezerewe cyane ngo ubwo bambwira haleluya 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 ngo tuje mu nzu y'Imana naranezerewe cyane naranezerewe cyane arega bibiri yavuga ngo habamwe umwuka ngo w'ubwenge ngo habande umwuka ngo kurondora sigi turaziranye badi n'ukuri kw'Imana umufaransa bene kibazo bita ngo ni français de la rue français kura français de la rue iking français ramasable yaravuze ngo nuko nono kuvuga ngo turaziranye turaziranye nuko nono ukuri kw'Imana
Tuba twicara hano abakorari bakaririmba tukabona mwima abimana hari. Abavuga butumwa bazatumirwa bakabwiriza hari ya twicaye hano tugatanga amena tukabaherekeza ariko tukabona abimana tukabona nabise. Kandi kiza kibabona singis saya maso hari kindi kiza kibona. Ikiza kibona aya masararangiza akabona umutima aya matwa zabangira hakumva umutima abo rero bibiri yavuga ngo ahirwa afite umutima yabiziraze kandi sione kuma amaso ni mazima amatwi ni mazima tibigoye kubona umuririmbyi w'Imana tibigoye kubona umukobwa wanezerere w'Imana tibigoye kubona bangengo tibigoye tibigora gute bigora gute bigora gute kubwira makuru no yavuga isi yo kubama noneho WhatsApp zotomboka kuri isi zotomboka zigasarara zorongera abantu bafunguzi ya gatatu ni ya kane ibyo dukora byose umuririmbyi wo mugakiza mu ndirimbo za gakiza yaravuze ngubwo abakristo bazinjira mu ijoro gushima umukiza yageze hefasha kurangiza aravuga ngo abakorana gurukundo ngo bazahora bagira gute ngo bazahora bamuhimbaza waliyo hudumu kwa pendo watamuhimidi milele abakoraga ibivuye ku mutima nibo bazongera kuramya imana yabo ubwo Yesu azogaruka abandi bazovuga ngo twararirimbaga azobabwira ngo nimunze imbere twarahanuraga nabi nitwe twakoraga amahitaje azobabwira ngo sinigeze kubame abivume mwana na ripasiteri ngo azobabwira ngo nimunze imbere mwakuzize ibibi ngo muje mu muriro wagenewe satani n'abamareka biho ngo azabwira bari buryo ariko mwana yaje andu makisa bwana sivi bibiri zivuga ngo ahirwa umugaragu ngo data buja azoza agasanga ari maso ahirwa umugaragu erega ntabwo tuzo dukura imana turi abashefu Yesu ntaho yanditse abashefu les serviteurs nubwo ngo ne aba serviteurs kandi apana bose bayimitire imbura mu maro bimbura mu maro tu bwana se abagaragu bimbura mu maro abagaragu bimbura ando do bwana se abantu ni waganga abantu ni abashefu abantu ni abatwara abantu kubabona muri isi keretse uzosature wimburuke munsi nk'amasi ugeraho bari ariko Yesu ni valable tout moment Yesu ni valable tout temps Yesu ni valable muri douche Yesu aza yumva no muri toilette Yesu aza yumva munsi y'igiti no muri restaurant batetse amamesa n'isombe Yesu ndataza yumvira kandi ntaho ataba aba umuntu ufite ishati n'utayifite uw'ibitugu biri ku musozi n'ipantaro bakitsa aha Yesu abana nawe ukena nti kuzagutuma imanire ku muntu umuntu yokena ipantaro igacika amavakaje ku musozi bagahembura abana kamwe kagapfa bakagajana rusorori uko Yesu ntarava mu rugo rugo bibiliya gusira avuga ngo umuntu nabura ubwenge ngo imana izamureka kandi ubu nibwo ubwenge buvugwa ntabwo ari intelligence ni muri yobu 28:28 ngo imana ibwire umuntu ngo yewe mwana w'umuntu we ngo dore kubaho uwiteka nibwo bwenge kandi ngo kuva mu bya niko kujijuka kuva mu bya niko kujijuka kuva mu bya niko kujijuka ha ikivuye ku mutima niki ni ukuvuga ngo n'ubugingo bwahindutse buga isi kabambwa nabwo bukabambwa umwuka akabubera umwami n'umutware n'umuyobora nuko umwuka akicara akamurikira ubwo bugingo nyuma yabwo ntabari uririmba umwuka akaririmba muri we kandi ntashobore kuririmba agashobozwa na Kristo z'umuhereza imbaraga ntashobore kubwiriza Yesu akaba ari ushobora kubwiriza muri we uzona ntangwagurika ngo afite indege yiwe privé ngo niwe ngo kuri iryo torero ngo mwisi kandi ko Somalia ntirimo na Bangladesh ntirimo ngo ni urireba na kivare ntiririmo ariko ngo ni urireba kwisi
ukora ibi antirimo yamara ngo uyu nguyu ngo afite ibi nibi nibi yatangira kuvuga n'ukuri kw'Imana tugahunyiza twese aravuga iki byo ariko ibyaha mutumo byaratumutse biragenda ya yes Paul aravuze bwana sipi haleluya ngo batekereza ko ntacyo dufite ariko ngo dufite byose ngo bagatekereza ko tutamenyekana ariko ngo turi ngo turi birangire nawe handu mazaki saladi boye muzo buryo ari birangire ba Paulo ba anabaga marere bagazagera ku maporo wase akabatega n'ingoma ufurahi moyo wangu karibu ba Paulo baza kibabona babatega bakamahitira amazu y'abaturage bakarara ko bazena kwa ba Yunia, kwa ba Prisca. Ama kura kama hinda mumuji wose. Ngo ba bandi bubitse ibihugu. Ariko Yesu we. Ngo ba bandi bubitse ibihugu we. Ngo nino bahageze we. None babyubitse gute batageze kuri paruwasi. Ngo ari amakuru yabaraha. Ni ukuvuga ngo bazagera mu karere n'abazimu bakabimenya. N'abadayimoni bakabimenya. Abandi bakiyongera kurara ku marembi y'abapfuye gushaka izindi mbaraga. Abandi bakikonera mu nyanja gushaka nema puissance. Ngo runaka yashye. Birira vuga bana sipi. Ngo aduhaye butware ngo tuzokandagira sikoropio. Ngo tuzo. Makuru yo guha abantu amazu mfite hano nta makuru ya viza n'amafiansayi kuko ntaho byanditse muri bibiliya n'ibinyabantu byinu n'ibinyamubiri byinu bibiliya ntahivuga ayo makuru abantu bose baze twiga uko anniversaire zogenda barahamagarana bati wewe abantu bakwiye kugira igisheregati bati sawa wewe batekwe kubamo orange na pribano na seleri na mayonnaise wewe bati nako kikwiye kubamo na citro n'inyama wewe umuceri n'inyama zo munda wewe izi nkoko n'ibidasi byose aho amaze ngo bagera ku haleluya we haleluya haleluya ngo bagera kumfizi y'Imana ngo bagera kumfizi y'Imana yitwa Yohana Umubatiza ariko Yohana we anniversaire ha kuratekereza ko Yohana yovuga gute kuravuga ko kurabona ko Yohana afite igitekerezo kuri sote afite igitekerezo kuri firite bibiri yavuga ngo umuntu wese ngo azatanga icyo afite ngo kivuye mu butunzi ngo mu mutima we haleluya haleluya none Yohana wewe kwari wozubatiza abantu wewe ni kuvuga kuri anniversaire arababwira Herode uyu mugore wacuye su wawe uri mu busambanye va muri ibyo wakira ubugingo igihe nikigufi ntuzi imisi usigashe uyu muntu niduze umutumira hano uyu muntu ninde ba wamutumiye hano ben uyu ti
yaga umuntu zose akumutumira mu iparuwasi aziboneraho pasoni yewe yo none ndavuga ibirayi imana ntiyabipa ndavuga makuru ya sote yesu imana kiyapa yaguhayike nokubwira abanyabyango bihane bizeruzaza ngo nari narabwiwe ngo nimbone umwuka wera mumanukiye ngo nzemerekwe ngo nukomaze kubatizwa ngo umwuka wera ramumanukira sana inuma ngo mbibonye nizera ko ariwe haleluya ngo nizera ko ariwe watumwe n'Imana ngo bukeye bwahabona Yesu atambuka ngo abwira abigishwa biwe na rubanda rwose rwara arababwira ngo sinjewe ninde none aravuga ngo nguye umwana w'intama w'Imana nguri umwana w'intama w'Imana ukura kwibyabye abari mwese bavandi tamakuru ya mafiansa Yesu yampaye tamakuru ya maviza nejo wazaza tamakuru ya aya ngo ari bintu biri mukuru arabikuzunguruka iruhande n'ubunebwe ntakindi bibiri ravuga ngo izahindura abagara gubaye kuba ibirimo ibyumuriro haleluya haleluya umukristo habunze azamurika azatwika aza mana yaje nahi umuntu yazimye bazamukurura ha bakajana iyo bakarara bagaburira inyama taguze bugacha yatumbye ibyo dukora byose tuze tubikora tubikuye ku mutima nibwo tuzahabwa ingororano na data wa twese mukuru uri mu ijuru ku mana tujye tubwiriza nk'abatabwiriza ku bwacu nk'abadakeneye kamera tujye tubwiriza nk'abakeneye ko data ahabwa icyubahiro Pawulo asezera abakuru b'itorero i Mileto mu ijoro ryahereye nimugoroba buracya ngo begamiranye amajosi bararira buracya ngo yarababwiye ngo nta jambo ribagirira umumaro nikenze kubabwira ngo umuntu napfa amaraso ye amuriho nta kimana izumbaza ngo muzi ko natungwaga n'aya maboko yanjye ngo sinababwirije kubashakamo indamu oya nta kindi nari mfite nta yindi tankansi nta yindi myumvire naraho ngo muhindukire ngo ibyaha byanyu bihanagurwe iminsi yo guhemburwa ngo ibone kuza ivuye ku mwami Imana nicyo cyaza kingenza barugero rutoya rwikivuye ku mutima Mariya Yesu yarahetse gukiza abademoni barindwi busambanye ngo wiwise ko Yesu ari kwa Simoni ha batari kwa Simoni umufarisayo kandi abafarisayo bari bubashwe cyane bikomeye Mariya ngo yamaze adasabye audience turi ngo yamaze aho Yesu ari bagiye guhakura gutyo ngo barye ngo yamuhagara gutyo inyuma ya Yesu ngo aramwegera ngo yamakebye umusaya aramuhindukira apana ntawo mubwiye kandi ntawo byanditse atitaye ngo hari uwa brose muri bo ngo yamasomagura Yesu aramusomagura ngo arangije ngo arahagarara amarira ukagira ngo nitiyo zatobotsa arafukuza ngo atosha ibirenge bya Yesu uhereya ngo arunama abihanaguza rya rende ry'abazungu anyuza mu mano no mu myate aroza ararangiza ngo arangize ngo asubira inyuma ngo azane icupa ry'amavuta yakoreye umwaka wose ngo ry'amavuta meza amadahano ngo ameze nk'ayagati kitwa narada ngo arayazane rero yakoreye iminsi 31 ndangiza bwana sefi ndangiza Mariya ngo arayazana ngo atekereza ko napfundura ngo agatangira gusuka hari utwosigara ngo yegera inkingi yaraho ngo akubita rya cupa arigira igicengu ngo ahita ricamo ngo arangize yamafata amavuta yose ngo yamasuka kuri Yesu atabashije taza abaza Yesu ngo sukunda amavuta Nadia ukundi iyi yamagusa ngo arundumura kuri Yesu Simeoni ngo aravuga ngo yaba Yesu yari umwana w'Imana ngo yari kumenya uyu mugore twe tumuturaniye ngo Yesu amenye ibiri mu mutima wa Simeoni ngo akebuka Simeoni ngo abwira Simeoni ngo aramubwira ngo nageze mu nzu ya ngo ntiwansomye ariko uyu mugore ngo ntiyahengeshanije kunsoma
ngo ntiwampaye amazi yo koza ibirenge ngo aririye ku birenge abyogesha amarira yo mu mitsi mu manere ngo ntiwansize amavuta Maria ntiyagiye babivuze ntiyari fundraising yagiye bitavuye mu bitugu byari bivuye nka amarira yaza temba nka kurya kwa nka afite moteri akazamuka avuye ku mutima ngo agasokera aha ngo akayasuka kuri Yesu Yesu ngo arahindukira aravuga ngo icyo uyu mukora uyu mugore akose ngo ndababwira ukuri ngo ko aho ubutumwa bwiza buzogera ku isi ngo bazaje bavuga uyu mugore kugira ngo bamwibuke bazaje bavuga uyu mugore kugira ngo bamwibuke kandi ngo aya mavuta nsutseho ngo arategurira umubiri wanje guhambwa Maria yarakoze ikintu atatu niwe mugore wavuye iwe mu gitondo kare tatangazo aja kuririra kumva asanga Yesu yazutse ayiririraho Yesu araruharagaruka asiga konvo yajanye arayisiga aragaruka avugana na Maria baragandira kumva ngo arangize Maria aragende Yesu aramubwira ngo gende wabwire ngo ni Galilaya yamekwenda araza ngo asanga bigishwa mu cyumba arababwira ngo ni Galilaya yamekwenda namwiboneye ni Yesu Maria yaza akora ibitavuye mu matangazo ibitavuye mu itsinda ntabwo byari bivuye mu banaziri byari bivuye sinza na habyaza biva ngo bigume biheshe data batwese icubayiro kugira ngo bizobwirwa bigihe abagore babanebwe bico gihe bari bagiranye abagore bo mu mazu y'ibipango bagakandira hanze amasoneri bari bagiranye barutura bafite amamodokari 9 yo guhindura na bari bagiranye Maraya wari ufite agacupa k'amavuta yagasutse kadusenge nino bako twumusengera na vyase